Hello guys, Ibitone nk'ibisanzwe. I'm back in this game. It's been a long time without talking to you. Ariko nagarutse nyuma y'imigani naje mu bintu biri romantic. Nje kugira ngo tuvuge cyangwa se tuganire ku bimenyetso byakwereka ko umuhungu cyangwa umukobwa mukundana cyangwa muri kumwe agukunda koko. Abantu benshi baba bibaza ati nse nzabwirwa n'iki ko uyu musheri wanjye ankunda? Ariko umuhungu cyangwa umukobwa ugukunda, ikimenyetso cya mbere uzamubonaho, azashishikazwa no kumenya uko umeze, amakuru yawe. Niyo yaba ari kureba ingana iki, azavuga ati I'm responsible to take care of him or her. Ashishikazwa no kuba yamenya uko umeze, abe yaguhamagara cyangwa se anakwandikire. Ariko niba uzi ko umuntu muri kumwe atabikora, uwo muntu ntago rwose agukunda pe. Nushaka uri moving, ntago agukunda, kuko umuntu ugukunda se akaba yamara icyumweru cyose nta na call, nta message, ntaki. Umuntu ntago agukunda, ahubwo maybe araguharaye cyangwa se ari kugufera, nk'uko nyine bajya babivuga tu, umuntu si uwawe. Ikimenyetso cya kabiri umuntu mukundana, umukobwa cyangwa umuhungu, uzamubonaho ni surprise. Umuntu mukundana azajya agukorera ibintu bitandukanye bigutungura mu rwego rwo kugira ngo agushimishe. Kuko niba umuntu mukundana ari umukobwa cyangwa umuhungu, we ashishikazwa n'ibyishimo byawe no kuba yaguhereza ibyishimo igihe mubaye muri kumwe. Nyine ashimishwa no kubona umeze neza muri make. Ikindi kintu uzabona mu gihe cy'ibibazo, azaba ashaka kugumana nawe, akwegereye cyangwa se ari hafi yawe tu, akwitayeho igihe wowe uri mu bibazo. Ntabwo azatuma uba wenyine cyangwa se ngo uheranwe n'ibibazo byawe urimo. Icyo gihe uzabona ibibazo yabigize ibye, mbega arimo arabyitaho, ahangayikishijwe nabyo cyangwa se ahangayikishijwe nuko utameze neza. Ikindi kintu uzabona icya kane ni uko azajya kwirata. Aha nimvuga ko kwirata ubyumve neza, yego unyumve neza. Azaba ashimishijwe nawe, atatewe isoni no kuba yakuvuga mu bantu be, mu nshuti ze, kuba mwatemberana, kuba umuntu yamubaza akavuga ati nyamara uriya muntu turakundana. Aha nibyo ndi kuvuga ko ibi nibyo vuga byo kuba yakwirata tu. So ibintu twavugaga ni ibi ngibi. I hope ko mwabyumvise. Don't forget to subscribe, comment and share. Then dukomeze nk'ibisanzwe, stay in touch.